Ego, uyu muntu urimo gukomanga ni ndera. Aha, ubwo wasanga ari yangirwa mugabo yawe. Ego, Yego, ni meza. Umeze ute se? Si inzobe noneho usigaye ufite. None se ahubwo ko ndeba uri ku byangwe bimeze bite? Tuba tumaze iminsi hanze nk'aba diaspora, ubonye akazi gashyashya, nkora mu mabanke, ibintu byabaye sawa, nta kibazo. Wawe reba ukuntu usa. Kabisa. Sinanaguherukaga nari. Uzi inkeke aka gakeke mba naragatumijwe muri nusi. Cyane ukuri urakeye ngaho, karibu rero. Nta kibazo. Karibu iwacu rero. Yego chérie, mba Ngwino rwose, uranakeye noneho ngira ngo papa arabona rega umudiaspora wowe wamunganya iki? Ntabwo byoroshye. Usigaye uri mwiza. Oya sha, ni ibisanzwe. Birukana ntarajya hanze, none ndabona wararyoshye. Nta kantu keza umvaniye hanze. Oya, utuntu ni twinshi, ni twinshi, mufitiye impano n'udukontake tw'imodoka, n'udushaka nta kibazo ndaguha. Chérie rwose ni ibyo ngibyo mba nshaka, ndetse n'ubundi nari narakubuze n'irungu ryenda kunyica, nakwandikira ntunsubize, nayoberwa icyo wabaye nawe wari uri hanze. Ni uko utabizi, nari ndi hanze, ariko ikibazo kugemera ko wantwaye umutima kugeza n'aho njyewe abazungu b'abazungu bose baza bari ubona mu mafilimi, bwa Bushinwa, Ubuhinde bwiza nyine butwika, ariko nasanze muri bose nta wakumira chérie. Wumva erega nanjye ndagukunda. Kabisa rugero nararebye hose. Ndagukunda rwose, nubwo reka tuze turebe uko abyakira, ariko uko yabifata kose nta kizambuza kugukunda, uri uwanjye, ibyo ngibyo ubizi. Kubivuga ikintu kigakubitamo mu mutwe kikaza bibaye neza cyane. Chérie we ntabwo ubizi, njyewe ubu ndumva ndimo ndasusumira, umutima urimo gutera cyane. Ndabona menshi niyashaka nayo mu kanya niturangiza nituganira na so twemeranyije, urabona mu diaspora nkorera amadolari, mu kanya nyine tujya gutya ubwire ujye muri salon, n'uwo mushatsi mukoresheje ubu, niho tujye mu muhanda twese bavuga ati ni couple imeze neza, fresh. Kabisa, njyewe erega nicyo nkukundira, n'ubundi ni we wanjye aba ubu bari barakoze. Ese Sara, uwo ni nde? Papa, ngwino wirebere, ni chérie wanjye yahageze. Ni uyu nguyu? Ntabwo bishoboka, c'est pas possible, uyu nguyu ntabwo namwemera mu muryango wawe, ntibibaho. Mana papa, ni uyu nguyu. Umva, impamvu urimo kubivuga ni uko utamuzi. Ubu avuye hanze yanyemereye imodoka, urabona ntiwaherukaga kunkoreshereza umusatsi, agiye kunjyana. Ahubwo nawe mbwira gusa, nimba mfite imodoka uzongera kujya ku kazi n'amaguru? Nzajya mpita nkushyiramo nkujyane. Ikindi kandi kugira umukwe mwiza guhesha n'ishema. Oh, mukwe wanjye, urakaza neza cyane, ni ukuri urisanga mu rugo, wumve yuko washyitse, ni amahoro yo rwose hano mu rugo, nta kibazo. Nibagiwe kukubaza, ese utuye he, uvuye he, ukora iki, mbese imyitwarire yawe umbwire uko umeze kose. Rwose njyewe ahantu mwe naho nturuka, ni ukuri kw'Imana, ndakubwiza ukuri, njyewe pe umva ndakize n'umuryango wacu, kugeza n'aho igisekuruza cyacu iyo ukivutsemo upfa uryamiye inoti. Umukire wa mbere muri Kigali Rubangura, buriya ubukire yabukuye kuri data. Undi mukire wa kabiri harya wowe akarere kose ushaka, nta mukire tutagira icyo dupfana kabisa. None icyongeyeho, njyewe ku giti cyanjye nitaye ngo mfite abo mu miryango bakize bamazeyo. Ese urabona nateta umukobwa kwa minisitiri noroshye? Hariya ubona gutya iriya kobire ukasa haruguru, iriya kobire bimwe ese ntuyizi, ndabizi barakeye kurasobanutse, iriya kobire ya lisansi ni iyanjye. Umukobwa wanjye azarya ifiriti, arya umuceri, azarya amakaroni, arya bureba, ku buryo ukwezi kumwe azaba yabyibushye, kuko nicyo ngewe nkora muri banki. Banki nyikoramo, nije manager ibifaranga kugira unabyemere. Unabishatse nahita nkuguriza 100,000,000 ukaba wikorera. Rwose muzehe, ibyo byonyine. Reba iyi rinete igura $2,000. Iyi saha igura $60,000. Uyu mupira nambaye wowe wonyine nkubwiye ahita ukubakira ino nzu utuyemo ndetse n'umusarani. None ngiye kuri iyi nkweto rwose bayita Dior igura $70,000. Rwose uzi ko umukobwa twagurisha iyi nkweto mwahita mutunga imyaka 9. Muko ubu iki se kirara kimwe nka bya bindi byose wajya kunzanira hano? Ntabwo mbyemeye. Ubwo se urumva nabyemezwa n'iki? Yego mana, ako papa uzemera ryari? Niba narakuzanira ingegera byararangiye. Urumva yatunze amadolari arakubwira ibintu byose afite, ahubwo turakize wabyaye neza. Oh, nukuri urisanga. Ndakwakiriye nawe mbonye yuko utandukanye n'abazaga hano rwose. Rwose muzehe, ntugire ikibazo, ibintu byose ni neza. Umuntu uje gukomanga ninde? Sheri subu koko reka mbanze murebe rwose. Reka murebe rwose, ariko mana umbabarira atabari n'ingegere. Ariko so umwe n'urugi kandi uri. Njyewe mbwira rwose hari imbwa natije imyenda ndajya ndebe nimbira ahangaha. Yego mana, ubu se uramwita imbwa ikurenze niyi? Umva hano ntago hajya habuza imbwa, ahubwo wayobye. Reka ninjire mu nzu njyewe nirebere. Ahubwo ugukinguriye ku gipangu niwe ushaka amahane. Oya rwose ko winjira aha ntago hinjira imbwa, ahubwo genda. Okay, ngani mumbabarire ngarika unze mvugane nawe. Okay, karibu rero ntacyo.